impamvu ndaha umugenzi yaranteze. Umugenzi yaranteze arambwira ngo tujye Nyabugogo, ndabwira ngo ni igihumbi. Arangije ati twigire imbere gato mfata akantu tugende. Tuhageze arazamuka ajya muri karitsiye we kutuzana. Hanyuma ndamutegereza. Nyuma yanjye hari umuturanyi bita Faranga, arangije mu gihe ataraza numva Faranga arimo aramanuka aza mu kazi, ubwo nawe ahita amanuka mbonazanye bino byuma, Faranga arahagarara ngo dore bino byuma by'amapoto tujya twibwa, ahita abikubita hasi ariruka. Yirukanse ngiye nsigara aho ngaho, mvuga mpagarana na Faranga, arambwira turiya muntu uducitse ni ikibazo. Ndavuga ati ariko njyewe uko byagenda kose namubonye isura. Ubwo bamuketse bajya kumushakisha ko babimukekaho, bamuzanye abansanze aha ngaha, nsanga niwe n'ubundi wantize. Yanteze ejo. Twari duhuriye Kabuye ejo abana mu karere ka Gasabo Nyabugogo. Nta kintu yari afite antega, nta kintu yari afite, gusa arambwira ngo tugere hano imbere gatoya mfate utuntu tugende, ngira ngo ni ibintu bisanzwe. Turagenda tugeze aho ibintu biri arazamuka aragenda arabizana. Abizanye mu kumanukwaro n'umuturanyi wanjye Faranga, ibyuma bikubita hasi ariruka. Yirukanse dusigaye aho ngaho baramati si uyu muntu wari ugiye gutwara uramuzi. Ni mbonge namubonye isura nsanzwe muzi ariko ntazi amazina. Arangije ubwo ngubwo abatemi bavuga ati uyu muntu uwo turi gukeka, reka tujye gushakisha turebe ko tumubona. Nibwo bamuzanye ansanga aha ngaha, nsanga niwe. Oya, uwo turi kumwe n'uwamufashe. Oya, nibwo bwa mbere nari mutwaye. Watubwiye ko uri umumotari, hanyuma abamotari hari bagenzi bawe wigeze wumva bagiye bahura n'ibibazo nk'ibyo? Bagiye bahura nabyo, gusa icyo nabashishikariza ni uko bajya bitonda ibyo batwaye kandi bakareba ibikorwa remezo byubatse, ubishenya agatangira amakuru ku gihe. Wari umujyanye hehe? Nari mujyanye Nyabugogo. Twajyaga Nyabugogo, twari tubikuye Kabuye. Ariko tutarajya nyine yari abizanye ngo tubishyire kuri moto, hanyuma bamutesha atarangera aho ngo duhite tugende. Mpungenge ntewe nigeze ngira, kuko antega yarambwiye ngo nakana agiye kuzana, ntabwo nari nzi ko ari ibi byuma. Iyo aza kuba ari byo, nanjye ntuye hariya muri iriya karitsiye, kandi icyo kibazo kirahari ko ibi byuma byibwa, ntabwo nari kubimwema, yabwo nijye wari kumufata mbere y'igihe. Nta na rimwe ibi ni bwo bwa mbere nambaye n'ipingu kuva navuka. Uyu mukarani ngo hari umuntu ufite ibyuma Nyabugogo, ngo ngwino ujye kubigura. Turatambikana tuza Nyabugogo. Ibyuma nsanga ni aya makoroniyeri. Noneho turumvikana n'uwo mugabo wari ufite icyo kimoto, twumvikana amafaranga 150,000, mwemera ko muha 10,000. Noneho ndamubwira ati se ujye ubizana buri gihe? Arambwira ntabwo yigeze ansubiza aho ngaho. Noneho niko bahise badufata nyine turi muri icyo kimoto, twari tubijyanye aho Kibuho. Oya, nibwo bwa mbere kuko n'uwo muntu sinamuzi. Oya, hari ikindi gihe. Oya, nibwo bwa mbere. Ibi byuma mbicuruje mu minsi na myaka ibiri ishize. Ariko ntabwo ari ibingibi incuruzi, ari amaferabeto, ubundi nari umusuderi incuruzi inzugi. Oya, ibyuma byo ntabwo njya mbicuruza.
ibyo ncuruza hari ibyo bigeze nanone kunzanira n'umugabo gasongo w'umuzunzi wo ku muhanda nahageze nka saa mbere arabinzanira ngo mbegure yari twuma ibyuma bine namuhaye mu 12 nababaza ati se ibi byuma ubikura arambwira ati biza mu gitondo ayo niyo makuru mfite kuri biba biri aho ngaho nkorera nta kibazo kwa nkubito Stanley nkaba nshinzwe akazi mu kigo cy'amashanyarazi ko kurwanya ibikorwa nk'ibi ngibi birimo kwangiza ibikorwa by'amashanyarazi nkuko mwabibonye nkuko mwumvise abantu bamaze igihe ntabwo ari ibintu batangiye uyu munsi bakora ibikorwa byo gusenya ibikorwa by'amashanyarazi ariho mujya mubona kenshi na kenshi mukabona amashanyarazi avuyeho mukabona mugahamagara hirya no hino cyangwa se abanyarwanda bagahamagara tukabyirukankamo tukabibona twongera tukabyubaka tukabisubizaho bikongera bigatungana bakongera bakiba mbese ni ibintu bagize umwuga n'ibintu bahoramo badukorera ku buryo ikigo byagezeho bikiremerera gisaba izindi inzego zishinzwe umutekano kugira ngo nazo zidufashe kubirwanya ku rwego rw'amashanyarazi iki ni ikibazo gifite uburemere bwinshi cyane cyangwa se bunini kuko nk'uko mwabibonye bino bintu bikoresho ni ibyubaka ziriya nkingi za mwikorezi zikorera amashanyarazi imiyoboro y'amashanyarazi menshi akwirakwizwa mu gihugu iyo bazifunguye rero bakayisenya igasenyuka icyo gihe amashanyarazi abura akavaho mu gihugu hose bikadutwara umwanya wo kugira ngo tujye kuyubaka tuyisubizeho ya miyoboro amashanyarazi abone guhita agenda iyo rero nk'uko uri yavugaga ngo yabiguraga 10,000 iyo tubireba ntabwo tubireba muri ako gaciro k'amafaranga yabiguzemo ahubwo tubireba mu gaciro kuko yashenye wa muyoboro wikoreye amashanyarazi akwirakwizwa mu gihugu hose yarangiza amashanyarazi akabura mu nganda zigahagarara n'izikora ibyo zagomba gukora akabura mu bitaro abantu bagomba kuvurwa operasiyo zigahagarara akabura mu bintu bakonjesha bigahagarara n'ibyo bashyushya n'ibindi byose no mu bucuruzi dusanzwe dukora bwose bugahagarara kubera yuko mwikorezi bazishenye zikorera amashanyarazi akwirakwizwa mu gihugu iriya pironi agaciro kayo mvuze ngo ni amafaranga 50,000,000 60,000,000 icyo gihe naba nyipfubije iyo bayishe ako ni agaciro yihagaze ariko iyo bayishenye ni ukuvuga ngo babashenye amashanyarazi y'igihugu cyose abantu bose inganda zirahagarara niba ari uruganda rwakoraga rwasyaga ibintu bitandukanye icyo gihe birahagarara ibyo basyaga bigakwamiramo niba ari mu bitaro aho bavuraga birahagarara niba ari urumva rero babashenye amashanyarazi n'ibigizwe n'amashanyarazi mu gihugu ntabwo rero warebera ku gaciro gusa ka 60,000,000 zishobora kuba ziyubatse iyo pironi urebera muri rusange ubuzima bahagurutse bw'igihugu kesi nk'izi ngizi muri rusange nka buri mwaka tuhura na kesi zigeze muri 50 usize muri mwayeni ariko hakabaho n'igihe noneho ziyongera nko muri uyu mwaka ho zayongeye zabaye nyinshi cyane ku buryo mu cyumweru kimwe turabona kesi zirenga mu 10 biri mu gihugu hose ntaho bitari rwose ahantu hose ubu ngubu turirwa tuzenguruka tujya kubaka ibyo bashenye ubu twashyizeho amatibu menshi tugakoresha amafaranga menshi yo kugenda bashakisha aho byasenyutse aho abaturage batubwiye tukagenda tukongera twubaka ariko ni hehe mu gihugu hose iyo abangaba batabavuze abafashwe iyo batabavuze icyo gihe ntabwo twashobora kubimenya niyo mpamvu aho tuba twifuza yuko inzego zikora iperereza ko bakurikirana bakababaza abo bafatanya nabo ariko abo tuba twafashe nabo gusa baba bafashwe ni abo ngabo nibo tuba tubona abo bashobora gutanga rero icyo gihe nibo twabona tukamenya bafashwe kubera ko bangije ibikorwa remezo bifitiye abaturage muri rusange akamaro biratangaje kubona bari mu bantu bakwiye kuba bafite inyungu ibikorwa remezo cyane cyane ibintu bitanga amashanyarazi mu ngo
barangiza bakajya kubyangiza. Sinzi niba buri muntu agiye abaza hano muri abantu babigizemo uruhare niba hari uwaguhakanira ko adakeneye amashanyarazi. Ahubwo se wakenera gucanya amashanyarazi mu nzu cyangwa kuyakoresha ibintu bitandukanye, warangiza ukajya kwangiza ibikorwa biyaturukaho cyangwa se ibyuma biyatanga n'abandi bose bakabihomberamo ujya kubigurisha. Ntabwo ibintu byemewe, ni ikibazo gikomeye cyane kuko Leta barabishyizemo imbaraga, barabitanzeho amafaranga, abaturage barabikeneye, nabo ubwabo barabikeneye. Kongera rero kujya kubyangiza ukajya kubigurisha kubera inyungu zawe bwite ntabwo byemewe. Barakekwaho rero nyine kwangiza bino bikorwa remezo, murareba ko n'ibimenyetso bihari. Ubwo ngubwo inkiko nizo zizabahamya ibyaha, ariko baramutse bibahamye bahanwa hagati, bahabwa ibihano bigeze ku myaka 7, hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7. Ntabwo rero bikwiye kuba ibyo wakungukiyemo cyangwa byakugira akamaro wabyangiza bikakubwira no guhana ibihano bingana bityo biremereye. Ndetse bashobora no gutanga nihazabiri hagati ya 3 million na 5 million.